Yes, reka twongere tugusuhuze cyane ari nako twongera kuguha ikaze inshuti mukunzi aho uri hose ku isezo twongere kwifuriza kugubwa neza cyane ikaze nanone hano kuri Rwanda Online kwishakira ry'amakuru agezweho mu Rwanda muri Afrika no hanze ya Afrika ni by'agaciro kubukomeje kubana natwe ikaze nanone hano kuri Rwanda Online. Mbere ya byose, mbere yuko twinjira mu makuru mashya akomeje guturuka mu gihugu cy'abaturanyi bijyanye n'umwuka mubi ukomeje kugaragara umutwe w'inyeshyamba wa M23 no mwuka mubi ugaragaza ibimenyetso by'uko izi nyeshyamba zigiye gucikamo ibice bibiri. Mbere ya byose ikaza nanone muri studio za Rwanda Online. Murakoze cyane. Muzifashe gute? Ah ni fresh ntaribyo. Ibintu biracamo bimeze neza. Ibintu bimeze neza rwose navuga ko yo bwakeye yara ibintu ari amahoro ntacyo bashinje imana. Nijuru ryakeye nibwo twabwiraga abantu amakuru y'ibikomeje kugaragara mu gihugu cy'abaturanyi aho inyeshyamba za M23 zavuzwe amakuru y'uko zahanuye indege za suko 25 nyinshi zashiriye ku butaka hari imasisi tubabwira uburyo M23 gufata uduce twinshi muri make twababwiye byinshi ni byinshi cyane twababwiye ngira ngo abadukurikiraye n'ubundi babyumvise uyu munsi rero ndagira ngo tugaruke ku makuru akomeje kuvugwa imbere mu mutima w'izinyeshyamba hagati y'abayobozi bombi b'izinyeshyamba bakomeje gukurana mu matama ndetse bakomeje gufatana mu mashati bitewe n'imyanzuro imwe n'imwe batari kumvikanaho iyo myanzuro kandi ikabiganisha M23 kugucikamo ibice bibiri uyu munsi rero muri M23 ndagira ngo tuvugwe amakuru ari kuvugwa muri uyu mutwe ko hari amakimbirane hagati ya General Makenga na Koloneli Ngaruye. Byifashe gute hagati y'aba bayobozi bombi niba bakozeho ubushakashatsi? Aba bayobozi bombi n'ubundi n'abayobozi bayobora n'ubundi uno mutwe wa M23 ni bamwe mu bayobozi bari muri uriya mutwe rero ariko mbere na mbere ku bantu batazi Koloneli Ngaruye reka mbanze mu basobanurire Koloneli Ngaruye niwe uyoboye operasiyo zitandukanye z'ibitero M23 gaba ku ngabo za Kongo cyangwa se uburyo ateguramo abasirikare ateguramo operasiyo zo kwirwanaho mu kurwanya FARDC uyu nguyu niwe ahanini uba ubyihishe inyuma ikintu rero kiri kuvugwa muri uyu mutwe wa M23 kuri na saga uyu General Makenga mu byukuri ngo ntago ashaka gufata umujyi wa Goma noneho Koloneli Ngaruye we akaba yishakira gufata umujyi wa Goma ngo General Makenga we ufata umujyi wa Goma rwose bari kubigeraho impungenge z'uko ngo ibyabaye 2013 byakongera kwisubiramo inzozi zikongera zikisubiramo kandi urumva wenda kuri Makenga wa mugani n'izina rye rirabigaragaza kuba ari Makenga 2013 bari mu mujyi wa Goma ubwo bari bawufite ashobora kuba ari kwibuka ibyababayeho akavuga ati se twongere dufate umujyi wa Goma ariko urumva Ngaruye ntibyashaka kongera kwigarurira kongera gufata umujyi wa Goma none kugeza magingo ya ko hari andi makuru ahari kugeza ubu ngubu twavuga yuko abasirikare ba M23 bafite impungenge bavuga uti se uyu Makenga yaratugambaniye ari kureba inyungu ze ku giti cye ntabwo ari kureba inyungu z'ibyo turi kurwanirira ubundi twinjiye mu busesenguzi nyabwo tukinjira imbere kugeza magingo ya twafata iki ku bikomeje kuba hariya mu gihugu cy'abaturanyi ya kugeza Makenga yaba yaragambanye Makenga byashoboka yuko yahabwa amafaranga n'abayobozi bakuru ba Kongo kugira ngo badafata umujyi wa Goma cyangwa ahubwo bwaba ari ubwoba bwo kutafata uyu mujyi mu rwego rwo gutinya ibyabaye 2013 ubwo ingabo z'ibihugu bitandukanye zinjiye ku butaka bwa Kongo bigizwemo uruhare na Mamadou Ndara bakirukanwa ku butaka bwa Kongo bagahomba byinshi bo icyo mbona kugeza ubu ngubu navuga ko byose bishoboka kubera ko nimba Makenga ari ibyabaye 2013 ashobora kuvuga uti bazongera kudusohora muri uyu mujyi uko byagenze twatakaje abasirikare benshi urumva nimba twabonye hari abasirikare ba M23 nabo batangiye kugira ubwoba bagira Makenga nabo bati se uyu ni abasirikare Makenga nimba ubuyobozi bwacu butangiye gucikamo ibice bibiri umwe arashaka ko dufata umujyi undi ntabishaka
ubundi biri guterwa n'iki nabo bagatangira kwibaza ese aho makenga ntiyaba yaratugambaniye bagatangira kwibaza ibibazo nk'ibyo ngibyo ese ngaruye we bimeze bite n'ese ubundi urungu ubu twavuga yuko ari nde uri mu kuri nyako ni General Makenga cyangwa ni General sorry Colonel Ngaruye mba kubwi inyungu wenda za bombi ushobora kuba nimba byo koko Makenga ashobora kuba wenda hari amafaranga yariye yaturutse muri FARDC urumva zaba ari inyungu ziwe kudafata uriya mugi kuko twamenye ko M23 iramutse yongeye gafata umugi wa Goma intambara yabirangiye yabirangiye gute se ariko se reka wenda dusubire inyuma gatoya sivyo turebe bizabaye 2013 2013 ubwo izo nyeshamba zafataga umugi wa Goma zabaye ibintu bibi cyane ingabo zo muri Afrika y'Epfo zinjiye ku butaka bwa Kongo ingabo nyinshi cyane zaturutse mu bihugu bitandukanye ngo ngabacancuro hikiyongereho n'undi musirikare wari inare cyane witabye Imana mu myaka 9 ishize ari we muri icyo gihe Mamadu Ndara muri icyo gihe uyu musirikare we M23 yamutinyaga ku buryo bukomeye cyane yaramutinyaga ku rwego rwo hejuru niwe wagize uruhare rwo kohereza M23 muri Uganda no mu bindi bihugu bitandukanye igatakaza byinshi icyo nkubwira rero kugira ngo M23 iramutse ifashe Goma nibyo twavuzeho mu minsi yashize byabirangije impamvu nkubwira ngo byabirangiye iki kibuga cy'indege cya Goma gicaho ibikoresho byinshi biza gusupportinga FARDC ntabwo byabikiri gucaho ariko nubwo tuvuga ngo byaba birangiye ubwo nuko ngo FARDC yashaka ibindi bisubizo bishobora kuba byakura M23 muri Goma ishobora kubikora nk'uko yabikoze 2013 bakahava nabi banatakaje abasirikare benshi ariko se ujya wibuka imyaka yatwaye M23 kugira yongere yisuganye ifate undi murongo ufatika yongere yubaka ubudahangarwa yongere ibone intwaro yongere ibone imodoka yongere ibone muri make buri kimwe cyose ikeneye uzi imyaka byatwaye hera 2013 ubari imyaka yose bamaze mu buhungiro ugeze 2021 ndakeka ari bwo batangije imirwano nibwo batangije imirwano urumva imirwano imaze imyaka ibiri ugere urumva muri iyo myaka bubatse ubushobozi nimba mu minsi intambara imaze imyaka ibiri M23 ikaba itarakubitwa ngo twumve nanone yatandukanye yagiye ariko ndakeka n'undi biri mu nzira nimba batangije 2013 M23 yakoze akazi gakomeye cyane tekereza gufata ibice bitandukanye bya territoire ya Masisi za groupe mazahe mu majyaruguru ya Kongo nubu nibyo yakunga nubu ngubu nibyakoze nubu nibyo yakoze paka pa ikikubita igoma urakeka icyo gihe yo icyo gihe nabwo yari ifite ingufu zifatika ariko nubu ngubu bifite ingufu wenda nubwo hajemo iki cyo gucikamo ibice nubu ngubu akaba ari ifite side yiwe ariho ndetse na Makenga akaba afite side yiwe ariho ahubwo se ubuwe ntabwo ubona ko bashobora no kuzagabana abasirikare tukabona M23 yacitsemo ibice tayari ariko wenda twinjira kuri iyo ngingo reka tujye ku ruhande ariko se ubundi icya Sultani Makenga ubundi twagishyizeho mucyo Sultani Makenga ubu ngubu niba uri mukuri uyu Colonel Ngaruye ni twavuga yuko ari mukuri gusa ariko icyemezo gihari kuri ubu ngubu njyewe icyo mbona uko gufata umujyi wa Goma se rwose ari ibintu bitari byiza byaba atari igitekerezo cyiza ntaguciye mu ijambo mu minsi yashize twumvise umutwa M23 utangaza ko gahunda yabo atari ugufata umujyi wa Goma n'ubundi byo ngibyo bishobora kuba byaravuye ku ruhande rwa Makenga ariko ngiye icyo mbona kuri uru ruhande Makenga ashobora kuba ari we uri mukuri cyane kuba direka tube turetse tube gufata umujyi wa Goma duhubutse nk'uko byagenze 2013 twe guhubuka n'ubundi turacyafite igihe imbaraga turacyazifite wenda turi bunabigaruke n'imbaraga igihe ntabwo bakigifite nta gihe bakigiye baragifite tekereza niba wenda muri M23 tekereza niba mu kwa 12 ari nabwo amatora azaba niba hazatorwa undi muyobozi hashobora gutorwa undi muperezida ufite ingamba ufite imyanzuro irenze ku ya Tshisekedi M23 igahita ihura n'ibibazo bikomeye cyane katumbise ko rero bavuze ko azayirukana mu mezi cyane rwose ashano ingaye baze uriya bavuga yuko azayirukana mu mezi atandatu gusa kuko bibaye ngombwa abanyekwa bakamugira icyizere agatorwa agatangira gufatira ibyemezo bikomeye M23 ibyo wenda byavamo indi ngingo tuzahigaruka ikindi gihe ariko aya matora aramutse abaye M23 wabikimeza uko nguko
MVN turahubwo yabigaragaje ubudahangarwa bwanjye. Ngo inda nge navuga ku rwange ruhande uko mbitekereza na ubudahangarwa yabigaragaje. Yabugaragaje. We Tshisekedi nta kintu yabakoze ku butegetsi bwiwe. Wenda haza undi nawe tukareba imiyoborere yiwe. Nge icyo mbona General Makenga kuba adashaka ko bafata umujyi wa Goma. Navuga ko ari buri mu nzira nziza kuruta oya reka tunarebe wenda Colonel Ingaruye sibyo turebe uruhande rwe niba afite ingingo imurengera ubundi Colonel Ingaruye ku ruhande rwe kugeza amagingo ya M23 intego ifite ni iyihe ni ukurwana maka itagere ku ntego yiyemeje hashize imyaka ibiri intego nubundi yari yiyemeje kugisha Tshisekedi kugirana ibiganiro ariko Tshisekedi twumvise ko izo ntego niba zaranze kugira aganira nayo nise niba Tshisekedi yarabyanze kuganira na M23 amaherezo nayaye amaherezo ni ugufata ibice kandi uyu mukoroneye we nicyagaragaza ubuse Makenga ni abashaka ko bagumana ibice barimo nyine hanyuma goma bakaba bayiretse nubundi dore ko bakaba barengera abo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda muri biriya bice bafashe M23 hakanye iyo ngingo rwose yuko itarwanira abavuga ururimi rw'ikinyarwanda irabihakanye umuvugizi wayo mu bya politiki yarabihakanye avuga yuko batarwanira abavuga ururimi rw'ikinyarwanda barabivuze inyumuje abari bamaze iminsi bavuga ngo M23 ikiri kurwanira abavuga ururimi rw'ikinyarwanda yarabihakanye avuga yuko bari kurwanira abanyekongo bose ariko hari n'abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ngo barwanira bashyizwe ku kandoye abanyekongo bose muri rusange abakeneye ubutabera buzima kuri ubu ngubu rero Colonel Ngaruye siwe koko tutarinze kujya gushyiramo amarangamutima siwe ubu ngubu ufite ingingo imurengera Colonel Ngaruye navuga ko ngiye batari uko mbibona nimba uyu munsi Ngaruye ashaka gufata umujyi wa Goma mugenzi we bayoboranye akaba atabishaka ahubwo icyo mbona cyaba beta nuko wenda baganira bakareba icyakorwa urumva Makenga afite impungenge ko ibyababayeho bishobora kongera kubabaho kandi koko byanaba birashoboka ariko birashoboka ariko M23 aya mahirwe ifite ishobora kuyafatirana kuko ingabo za Tanzania zari zariyemeje kwinjira muri Congo zarahavuye nako zayemeje yuko zitazigera zijyayo cyo kimwe n'abandi basirikare ba SADC nabo bavuze yuko rwose kujya muri Congo bitari vuba ahangaha gusa ariko bakiri kubyigaho niyo mahirwe yaba ari meza ariko se ubundi M23 kuba itafata umujyi wa Goma ibi bihe irimo sibyo byiza kurusha kwishura mu ntambara yo gufata Goma buriya kuko intambara yo gufata Goma yamara iminsi myinshi cyane kurusha iminsi yamaze ishaka gufata Kicanga uyu mujyi uyu mutwe wa M23 nkeka ko uramutse ugiye muri operasiyo yo gufata umujyi wa Goma iki gihugu byo n'aya matora sinzi ko bitayakoma mu nkokora yamari byamari intambara n'uri ishobora kuyita ibi intambara iteye ubwoba kurenza ku uyu munsi meze yamari igihe kinini cyane nimba twatangiye kubona indege bazihanura cyane ko numvise ko n'uyu munsi n'ubundi ziri mu kirere nk'isaha iri imbere dushobora kumva ngo hariyo bahanuye reka guhanura indege ni ibintu bitwaye urumva umutekano w'iki gihugu birakomeye rwose umutekano w'iki gihugu kuri ubu ngubu rero igihari ni uko hagati ya Colonel Ngaruye na Sultani Makenga amakimbirane hagati yabo ni menshi cyane kandi amakimbirane ashobora gutuma umwe muri bo ahasiga ubuzima bijyanye no kurengera inyungu ze cyangwa se inyungu z'abandi basirikare Colonel Ngaruye ashobora kwivuganwa na M23 cyangwa se akajyanwa mu gasho urumva uko Sultani Makenga niwe ufite ijambo rikuru kandi rikomeye muri M23 nibyo niwe urifite ariko uko bimeze buriya Ngaruye nawe byanga bikunda hari abasirikare bari ku ruhande rwe ndetse na Makenga hakaba handi basirikare bari ku ruhande rwe ubwo turategereza turebe uko biri bugende reka noneho turebere hamwe izi update z'uburyo ki nyuma yuko umusirikare wari ukomeye mu gisirikare cya FARDC wakoreye imyaka myinshi FARDC witanze wagize ute nawe mu ijoro ryakeye yishwe niko n'umusirikare witwa Kabongo ndakeka biri muri iyo ngingo gusa ariko yitwa Kabongo uyu musirikare rero yishwe n'ingabo za Congo
yishwe akekwaho kuba umugambanyi akekwaho ubufatanye na M23. Nyuma rero y'ibi byose hahise hamenyekana andi makuru avuga yuko ni musirikare ukomeye muri FARDC ufite ipeti rya lieutenant coloneli nawe rwose yamaze guhungira muri M23 nyuma yuko yumvise amakuru y'uburyo ki abasirikare bagenzi be bavuga ururimi rw'ikinyarwanda mu bwoko bw'abatutsi bakomeje kwicwa ku bwinshi bashinjwa ubufatanye na M23. Ya ni itangazo umutwa M23 wemeje ko wakiriye lieutenant coloneli mu ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo nyuma yo guhunga amabi zikomeje gukora. Yego. Urumva izi ngabo za Congo nubwo nazo ziri ku rugamba twarimo tuvuga ngo M23 birashoboka ko yacikamo ibice bibiri. None turi kumva kese z'uko FARDC hari abasirikare barimo yishe ndetse abandi bagahunga. Ko mbona bisimwe hari icyo yavuze, yavuze iki? Niwe wemeje byingi by'iyi nkuru avuga ko bakiriye umusirikare lieutenant coloneli bamwita Yutso Kanyove yahungiye muri uno mutwe wa M23 kubera ko yahoraga akangishwa kuzicwa. Ariko se M23 ubundi yizera iki mu kwakira aba basirikare? Ubu ntabwo bashobora kuba bagambanye bakagambanira M23. Byanga bikunda umutwe wa M23 urabizi neza ko hari abasirikare bari mu gisirikare cya FARDC ariko bahora batotezwa umunsi ku wundi kuko urumva nk'uyu nguyu wahungiye muri M23 yahoraga abwirwa ko akangishwa ko azicwa bituma rero ahunga kandi urumva uwo maze kuvuga hawo bishe ariko se reka nkubwiye niba M23 wenda reka dufata akantu gatoya. FARDC nayo nango iyobowe ninjije sibyo? FARDC ngiye ntekereza yuko umuntu umwe ushobora kuzabwira abasirikare ati ni muhunge mwerekeze muri M23 muvuge yuko mushaka ubuhungiro mujye muduha amakuru y'ibyo ikora y'ibyo itegura bakajya muri M23 bagamije gukora ibyo byose. Ubundi aba basirikare binjira muri M23 buri gihe twumva ngo binjiye muri M23 bagiye guhungira muri M23 ntago haburamo abagambanyi buriya. Burasi iyo bagiyeyo bamenya amakuru yose ra cyane nka kwa kundi umushyitsi ashobora kugusura iwawe oya umushyize mu cyumba simpamya ko wenda bamenya ibintu byose byose ariko M23 ariko byagenda kose ntabwo yayoberwa ibitero M23 yo gutegura ariko aba banyapolitiki ni abahanga. M23 nayo ibonye ko ari uko nguko bimeze nayo byanga bikunda yabibibona ishobora kutabahereza access ihagije muri kwegera M23 cyane koko kuri oya ntabwo ari kwegera wenda turi kuvuga nubundi ibihari se burari bya ibyo birahari n'ibyo bintu birahari eh ego M23 azibyo murayigira nka CIA murayigira impanga cyane erega ibi bifite ishingiro reka mubwire sibyo. FARDC ujya wibuka yuko nayo iyobowe nabize ibyigisirikare mu bihugu bitandukanye za Brazil umenye yuko irimo abahanga umenye yuko irimo abanyamashuri ako bakomeje gukubitwa umenye yuko irimo abatasi w'ubwenge nezo babo bantu bose bahungira muri M23 kabakira gutyo kabakira buri kanya ntabwo ashobora kuba harimo ba sekibi bagamije nabonye ko bari abantu bahita babajyana ku rugamba nabo cyangwa se nanone igishoboka sibyo cyangwa se nanone igishoboka niba koko abo ngabo M23 bakira nyine mu buryo bwihuse gute igishoboka nuko bashobora kuba barafatanyaga na M23 kuva kera ari abantu bakorana baha makuru basirikare ba M23 nyine bakavuga uti rero M23 urwanira ukuri kandi nanjye mvuga ururimi rw'ikinyarwanda nibo M23 urwanirira nabo barimo reka mbafashe mu rwego rwo kubaha amakuru icyo bakeneye ku byo FARDC iri gutegura nibaheho amakuru bahereza amakuru yose ahagije bikaba rero ari nabyo bituma izi ngabo za FARDC zigaba ibitero byinshi cyane kuri M23 bagasanga M23 irabazi neza yabiteguye urumva ko kaba ari agateguro ka M23 ikoresha navuga ko kugeza kuri ubu ngubu ni keza kuri bo kuko kabahereza ibisubizo biri positive kabahereza ibisubizo rwose bizima ya kuri ubu ngubu ihunga ry'uyu musirikare n'ubundi benshi baryibajijeho benshi baritinzeho cyane ubusore kuguri ukuri guhari kuzima nuko
abasirikare bose uko bakabaye bose rwose ba M23 bishimiye kwakira abangabo bavuga urumuri rw'ikinyarwanda Rwanda bakomeje guterwa ubwoba na FARDC bagayongera muri M23 kugeza ubu ngubu navuga yuko izi ngizi arizo update zihari muri aya masaha sibyo se buri yara nizo update zihari ko wenda kandi gatoya nimba turi kugana ku musozo muri uku kwezi nibwo hateganyijwe inama izahuza abakuru b'ibihugu barizwa mu muryango wa EAC haryana ahamagana urabivuza uranyibutse ko zahasunyibutse buye zoha wa mugani ngo umuyobozi wa EAC agiye gusimbuzwa ndayishimiye Evariste niwe wari uyoboye EAC kugeza kuri ubu manda yiwe yararangiye mu kwezi gushize ariko biravugwa ko ashobora gusimburwa na Salva Kiir Salva Kiir wa undi wigeze wa Sudan undi wigeze gukora ibyo benshi bisamahano ni mu gihe muri Sudan naho akigiriraho Sudan buri atwagiranye na Kongo mu bijyanye n'umutekano iki gihugu cya Sudan nacyo mu mutekano nacyo gifite umutekano muke ya rwose kuko nacyo ni igihugu kibarizwamo imitwe y'iterabwoba bitandukanye urumva rero nibyo biri kuvugwa nizo ngizo update zihari yuko president Ndayishimiye agiye gusimburwa ku nshingano zo kuba umuyobozi wa EAC na president Salva Kiir yes nizo update zihari ubwo tuzagenda tuzigarukaho iyo nama ahubwo izabera muri Tanzania izemerezwamo n'uwo muyobozi izaba tariki zingahe iyo nama izaba ku itariki ya 26 ndetse na 24 ni muri uku kwezi n'ubundi uyu mwaka ugushingo ni nabwo hazahita hemezwa neza umuyobozi wa EAC okay reka dusoriza ahangaha wowe wabanye natwe guhera ku ntangiriro kugeza kuri uyu munota wa nyuma nibuze agaciro cyane komeza ubane natwe umunsi kundi natwe nta munsi n'umwe uzegera ucaho tutakugejejeho update z'ibiba bikomeje kuvugirwa mu Rwanda muri Afurika no hanze ya Afurika ndagushimiye cyane ciao ciao ciao